Kunzi ba izuba TV nkuko mwakomeje kugenda mubikurikira ku mbuga nkoranyambaga za radio ndetse na televiziyo izuba ko mu isa yacu ya kabiri turi burye mu nsanganyamatsiko twari twabateguriye mwakomeje kugenda muyibona nayo mpamvu buri muntu wese agomba kuza kwigiriye agatanga ibitekerezo muri kino kiganiro ni ikiganiro gifunguye ku mpande zose hari abaturage yemwe natwe turi hano muri studio za izuba TV abadukurikira ku murongo w'ijana FM ndizera ko namwe mumeze neza mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba irengera bwaryo ndetse no mu rwa mukuru I Kigali ikiganiro cyacu rero dufite insanganyamatsiko igira iti twubake umuryango uzira ihohoterwa ihohoterwa muraza gusobanukirwa ihohoterwa n'iki ni bande bakorerwa ihohoterwa byose murabyumva muri ikiganiro ari iyo mpamvu rero ndi kumwe muri ikiganiro na Alex Mwambutsa akaba ashinzwe rero imiyoborere no kwegereza abaturage ubuyobozi muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu tugwaye ikaze murakoze cyane ndabashimiye murakoze cyane ndi kwe kandi numu na mutsitsi Eliveni akaba ashinzwe rero komisiyo y'ubukungu muri Senefu y'umujyi wa Kigali tubaye ikaze ndabashuje nitwa mutsiri Eliveni yego murakoze cyane turi kumwe kandi na Nsanzabozwa Pascaze akaba ari umukozi muri World Relief akaba ari umuryango rero utegamiye kuri leta tubaye ikaze murakoze ndabasohoje nangira mugiye kubana muri ikiganiro ni Nzabandora Theogene ubaye ikaze cyane ngira ngo ntangire nababwiye insanganyamatsiko yacu kuri uyu munsi mumvana y'ibivugwa ni ikiganiro turi bumaremo isaha ariko namwe muraza gutanga ibitekerezo muri kino kiganiro aho nongere mbibutse insanganyamatsiko yacu iragira iti twubake umuryango uzira ihohoterwa ihohoterwa n'iki muraza kubyumva muri ikiganiro ngira ngo rero ni ubukangurambaga bumaze iminsi muri buze gukurikirana ibizakorwamo ndetse n'ibiteganywa gukorwa ndetse n'igihe nyirizina ubukangurambaga buzarangira nubwo ubukangurambaga bwo buhoraho mu muryango iyo tuvuze gutya rero ngira ngo reka mpe umwanya Alex nk'umuntu umukozi ushinzwe kwegereza imiyoborere no kwegereza abaturage ubuyobozi ni ministeri nini cyane muhura n'abaturage umunsi ku wundi iyi gahunda ni gahunda yatangiye ryari igomba kurangira ryari murakoze cyane ndabashimira ko mwatumiye mu kiganiro ngo tuganire n'abanyarwanda kuri insanganyamatsiko nziza iyi gahunda ubundi ni gahunda ya leta muri rusange yatangiye aho byagaragariye ko hari ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane bishingiye no ku muco w'abanyarwanda wa kera aho wasangaga abagabo bakandamiza abagore n'abagore bakabyakira bakumva ko ariko bimeze ariko nyuma leta yaje gutanga umurongo ko abantu bose bareshya nta mugore nta mugabo perezida wa repubulika urabivuga aherutse no gutubwira ko nta mugabo nta mugore nako nta mufasha wundi ko umugabo ari umugabo n'umugore akaba umugore ni gahunda rero yashyizweho kandi nk'uhagarariye inzego z'ibanze hano twe dushinzwe gushyira mu bikorwa gahunda za leta zose niyo ngiyo nayirimo rero tugenda tubishyira mu bikorwa cyane cyane mu kwigisha abaturage izakomeza kugeza igihe abaturage bazabyumvira bose bakajya ku murongo umwe tuzakomeza twungurana ibitekerezo ariko ni nk'ayo background umuntu yabaha murakoze cyane ngira ngo buri muntu wese arabisobanukiwe ariko abivuze nk'umuntu uhagarariye inzego z'ibanze reka tuze muri senefu ni mwebwe mwitorera abayobozi kuva ku rwego rw'umudugudu mukazamuka mukagera ku rwego rw'igihugu mwitera abayobozi bazabahagararira mu nzego zitandukanye ahangaha iyo tuvuze ihohoterwa ni iki ni bande bahohoterwa warumbaje nka senefu reka maze mubwire senefu n'indi yego ubundi senefu muzi ko riri mu itegeko nshinga ry'igihugu senefu ni umugore wese w'umunyarwandakazi ufite kuva ku myaka 18 kugeza mu zabukuru nuvuga ni umugore umenya mugenzi w'aho ari n'aho yicaye umbajije ikibazo kiba se ni iyo tuvuze ngo ihohoterwa ni iki ihohoterwa ni ikintu cyose kibuza undi muntu amahoro kikamubuza uburenganzira bwe ihohoterwa ni ikintu gikora ku mutima kuri mba mutima ndetse kikabangamira n'umubiri muri rusange ihohoterwa ni ikintu kikwambura ubumuntu bwawe uri we kikakugira ukundi kuntu utari ko bigatuma bigira ingaruka ahantu hatandukanye
Ishingiye ihohoterwa. Yego. Waruvuze abantu benshi bumvishinga ihohoterwa bumva ko ari igitsina gore gusa. Ese n'abagabo barahohoterwa? Nabo barahohoterwa. Tuseke tubyumva, ndahibye ntwe tubimenyereye gutangira kubyumva vuba ngaha. Ariko nabo barahohoterwa. Ariko atari kugera urungano rw'umugore. Harimo bamwe nabibaho. Nyuma yuko hagiyeho zino nzego z'abagore kuva ku rwego rw'umudugudu na ku mwese bakuzamuka kugera ku rwego rw'igihugu, ni iki cyakozwe nibura kugira ngo ihohoterwa ribe ryagabanuka cyane cyane ku mugore? Babivuze neza kuko CNF itangira kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'igihugu imaze gukorwa ni byinshi cyane mu Rwanda. Uyu umugore yahohotewe cyangwa umwana w'umukobwa, nubwo ngo icyambere cyo nuko bimaze kwabaye ama one stop centers mahaza, nubwo kubona u Rwanda rutekereza rutari ku muzi n'ibindi, umuntu ashaka guhohoterwa akabura ntajya ni hohoterwa ajya kuvuga abantu habaye nk'ahantu umukobwa cyangwa umugore wahohotewe bagenda akagirwa inama, akegererwa, akavurwa, akagirwa inama. Icyo ni ikintu cya mbere. Cya kabiri ni CNF zashyizweho ku rwego rw'igihugu. Hatangiwe kera byitwa imiyoboro bitaba CNF nayo narimwe, aho batangiye kuva kera u Rwanda rugaragaza ko umugore imbaraga z'igihugu n'umugore imbaraga z'igihugu zubaka. Ibi byakozwe deja mpira aho ngaho kubamaze kubatora agatora umugore bibora abandi bagore bakajya mu nama nyinshi nyunguranabitekerezo, bakajya mu matsinda y'abagore atuma baganira. Byose nibyo leta yagiye ishyiraho birazamuka, aho itegeko ribarengera, turarifite irengera umugore. Habaho ibyo byose bishe nka one stop center, ubuvuzi bukorerwa, ubujyanama bakorerwa, ndetse bigera ku mirenge, bigera ku turere, bigera ku rwego rw'igihugu. Perezida avuga ati ni ba don't touch, bumva ko umugore arengewe kandi yashyizweho byinshi cyane mu gihugu cyacu. Yose arahavurirwa, akorerwa ubujyanama muri CNF, atanga ibitekerezo bye ahantu ashaka gukorera akidagadura, akandi agashaka kuvuga ibibazo bye kuva hasi kugera hejuru, kandi byarateguwe n'igihugu cyacu. Abagatora umugore wita kuva ku mudugudu mu kagari bakaza, bumva ko hakozwe byinshi cyane. Nshimiye n'igihugu cyacu, nshimiye nyakubahwa perezida wa Repubulika yatekereje ku mugore kandi azi agaciro kandi k'umugore. Nari ndabonye ko undi muri CNF umugore afite agaciro kanini. Ngira ngo ni ikintu gikomeye, aho uyu munsi umugore avuga ati mfite ijambo, kandi ni ibintu biba byarakozwe bigakorwa. N'ubundi barabizi amateka y'igihugu, mu myaka yo hambere umugore nta jambo yagiraga, ariko kuri uyu munsi umugore afite ijambo kandi arashoboye, hari byinshi bikorwa muri igihugu bagiramo uruhare. Reka tuze mu miryango yikorera, n'ubundi hari byinshi bikorwa, ariko se nk'iyo nk'uruhare rw'imiryango itegamiye kuri leta ariko ifatanya na leta kugira ngo tugire wa muryango utekanye, wa muryango umeze neza, wa wundi buri muntu wese yifuza, nk'amwe muri World Relief, ni iki mufasha leta muri rusange? Murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza, kandi tubashimiye kuduha uyu mwanya w'urubuga muri iki kiganiro kugira ngo tuganire n'abanyarwanda bose kuri iki kibazo kitoroshye. World Relief ni umuryango wa Gikristo utegamiye kuri leta, cyane cyane ufite imikorere ifatanya n'amatorero hano mu Rwanda. Twebwe rero icyo dushinzwe gufasha leta natwe gushyira mu bikorwa gahunda za leta. Kuri iki kibazo rero nyirizina turi kuvuga, World Relief ikorana n'amatorero atandukanye. Kugeza ubu dufite amatorero 813 turi gukorana aho dukorera mu turere turindwi. Dufatanya gute rero iki kintu tukirwanya? Duhereye hasi, duhera ku bana tukazamuka tukagera ku bangavu n'ingimbi, tukazamuka tukagera ku bubatsi ngo, tugenda turwanya iki kibazo ndetse dushaka n'umuti dufatanyije n'ubuyobozi. Urugero natanga nko mu bana, mu turere aho dukorera dufatanya n'itorero gushyiraho komite ishinzwe kurengera umwana, ari naho nirihohotera rikunda kurwanirizwa. Iyo komite rero ikabamo inzego zisanzwe za leta. Mwari mumbajije aho dufataniriza na leta, ni ukuvuga ngo haba harimo abajyanama b'ubuzima, hakaba harimo inshuti z'umuryango, hakaba harimo abashinzwe umutekano ku rwego rw'umurenge, abashinzwe uburezi, abashinzwe urubyiruko. Aho hantu rero iyo komite yose igafataniriza hamwe, igizwe n'abantu nka 10 cyangwa 11 bagafataniriza hamwe kurwanya kugira ngo aba bana batarengana uhereye mu buto bwabo
noneho n'izindi nzego ndagenda mbabwira icyo tugenda tubikoraho. Urakoze cyane. Ati ni umuryango wa Gikristo dufatanye n'izindi nzego kugira ngo turwanye ihohoterwa. Reka tuze mu nzego zibanze. Alex, nubuhe buryo mwashyizeho nibura mukoresha guhera ahandi hasi ku mudugudu mu masibo kuzamuka dore ko inzego zacu zubatse guhera ku mudugudu munsi umudugudu akajyaho amasibo nubuhe buryo mwashyizeho bwafasha inzego z'ibanze mu kurwanya ihohoterwa? Murakoze. Nk'uko wimbajije nagira ngo mpere inyuma gatoya, wabaje mugenzi wanjye ngo n'abagabo nabo barahohoterwa. Birahari icyo nifuza kukikubazamo nyuma, ariko nta kibazo bari kigikomerezaho. Utubwire ihohoterwa ry'abagabo rikorwa gute? Inzego z'ibanze rero dushinzwe gushyira mu bikorwa gahunda za leta zose kuko akarere, mu mirenge no mu midugudu, ari naho hari abaturage. Ku bijyanye rero n'ihohoterwa, cya mbere hari amategeko yashyizweho na leta, duhereye ku itegeko nshinga tukajya ku itegeko ry'umuryango, byose byerekana ko abantu bose bafite uburinganire, ari abagabo n'abagore. Urugero nko mu itegeko nshinga mu ngingo ya 16 ivuga ko kurinda ivangura. Mbasomeyeho gatoya, baravuga ngo abanyarwanda bose bavukana kandi bagakomeza kugira uburenganzira n'ubwisanzure. Ivangura iryo ari ryo ryose cyangwa rikurikizwa byaba bishingiye ku bwoko, ku muryango, ku gisekuru, ku nzu, ku ibara ry'umubiri, ku gitsina, turekera aho ngaho ku gitsina. Ubwo rero twebwe icyo tuba dushinzwe ni ukureba ko ayo mategeko yose akurikizwa. Mu nzego z'ibanze rero twashyizeho gahunda zitandukanye, abayobozi b'imidugudu ari ku kagari, ari no ku murenge, dufite n'amaforamu menshi abaturage bahuriramo n'ubuyobozi. Dufite ikintu cyitwa umugoroba w'umuryango. Umugoroba w'umuryango rero ni inama iba mu cyumweru cya kabiri cy'ukwezi, ngira ngo aho bahuriramo abo baturage n'abayobozi babo ku rwego rw'umudugudu bahaganira ku bibazo bibareba. Ubuyobozi bw'umudugudu bufite inshingano zo gukora ibarura ry'ingo zibanye nabi. Iryo vangura akenshi rikunze kugaragara mu ngo ku bagore n'abagabo, ku buryo tuba tubazi bakavuga bati kwa kanaka harimo gututumba ibintu bishobora gutera ivangura, ari umugabo agahohotera umugore we cyangwa umugore agahohotera umugabo, ku buryo tubikurikirana mu maguru mashyashya nta cyangirika. Mujya mubyumva ko hari igihe bitera ibyaha birimo gukubita no gukomeretsa ndetse bikavamo n'impfu zitandukanye. Dufite rero ikindi kintu cyitwa inshuti z'umuryango. Inshuti z'umuryango ni abantu bakurikirana imiryango umunsi ku wundi, ku buryo abegera imiryango ibanye nabi bakayigisha igashobora kuva mu kubana nabi bakabana neza. Akenshi iyo bitangira usanga abagabo batabyumva neza, ariko dufite ingero nyinshi cyane aho byagiye bitangira gutya. Umugore akajyayo akaza akabwira umugabo ati nyamara tujyanye byaba byiza, n'abandi bagabo bagiye bajyayo bakaza kwegera mugenzi wabo, nyuma ugasanga biratanga umusaruro. Mu nteko z'abaturage nabwo ziba buri wa kabiri w'icyumweru ku kagari no ku mirenge mu nama rusange. Iyo abaturage berekanye ikibazo bakavuga bati kwa mwambutsa bafite amaho umugabo arakubita umugore, iyo baguhagurukije muri iriya nteko bakakubaza impamvu no gutayibona uko byagenda kose umara iminsi barasubiye ku murongo mu ruhame, bakakubaza bati kuzegereje umugore biraterwa n'iki? Iyo minota umara urimo kubisobanura niyo utashya ntabwo wongera. Rero dufite amaforamu menshi abikurikirana ndetse no gutanga amakuru ko byabaye bagashobora guhanwa. Ni byinshi rero bitandukanye, ubwo ni bumwe mu buryo nari mbabwiye, ariko byose bigakorwa mu rwego rw'ubuyobozi dufatanyije n'abaturage kuko niho hari kuri tere. Tukiri hahandi rero muri izi nteko
bari bahagurutsaho n'abagurutsaho n'abagore bahohoteye abagabo biraba ariko si cyane si cyane ku rwego nk'urwo abagabo bahohoteye abagore ariko atubirebye mu buryo bwagutse n'ubundi no kwemera ko abagore bahohoterwa nabo byaje buhoro buhoro mbere ntibabyemeraga ugasanga umugore yaragowe rwose arahohoterwa ariko dufite umuco nawo wa kera ubirengera akavuga ati niko zubakwa nta wata ibintu byo mu rugo ku karubanda uko rero byagiye bivayo abantu batinyuka kubivuga n'abagabo bazagenda babitinyuka niyo ubwabo babiganiriye baravuga bati nta mugore uhohotera umugabo umunsi wabiri guhereye ugasanga umugabo ukazumva yaraturutse aragenda turugo ntazamwegera mwaganira ati buriya naragowe ndara hanze buri munsi ariko hari icyarimo akabazo ko kutabivuga no kutabitangaza cyane cyane ubungubu abagore nibo batinyuka kuba babitangariza ubuyobozi cyangwa kubigaragaza ariko urwego rw'abagore bahohoterwaho ruracyari rurerure kurusha urw'abagabo ngira ngo hari byinshi byakozwe babyumvaga mu myaka yashize imibare yakomeza kugenda yiyongera ariko ubu nibura bamaze gusobanukirwa n'ihame ry'uburinganire ndetse n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina byaragabanutse hari ibyakozwe rero byahereye ku buyobozi bwiza igihugu cyacu gifite kugeza kuri uyu munsi gukora ni ugukoza ni ugukwigisha ni uguhozaho n'ubundi urugendo ruracyari rurerure ariko ntawabura gushima intambwe ndetse n'intera bimaze kugeraho reka mbaze muri SNF nk'inama y'igihugu y'abagore ifasha gute mu gukangurira abaturage kwimakaza uburinganire no kubaka umuryango utekanye muri SNF mu kanya gato yari ati yo ibikorwa byinshi mu nama z'umuryango mu cyagiye imigoroba y'imiryango igikomeye cya mbere SNF kuko kwanza gusesengura ibibazo bihaba ni ibihe bikunda kuboneka ni ukuri sindi buvugira abagore gusa ko umuryango utekanye ugizwe n'umugabo n'umugore ndetse n'umwana ariko SNF ikintu ukora ni ukubanza gusesengura ikibazo ni ikihe yamara kukibona kuko inama tugira ni uko nyine bihera hasi kandi biba bizwi we tugiye mu nama rero kuko tuba tuzi ibibazo byahabaye nibyo biba topiki tukabiganiraho haba mu muganda haba kugira ngo bigaragaze neza yuko ubungubu umuryango utekanye ugomba kugirwa n'umugabo n'umugore kandi bose bameze neza habaye ikintu abagore bamaze kwiga ibintu byinshi kujya mu nama nyinshi ariko abagabo ntabwo ari nyinshi nk'uko abagore bazijyamo ariko ikintu SNF ikora ubuntu ko bwa mbere tubwira abagore terega mugore ni nama duka twese turabizi icya mbere mu rwanda uri mutima w'urugo mutima w'urugo rero ni umuntu wese murabyumva ko babandwa ukurusha umugore akurusha urugo rero ikintu cya mbere kugira ngo turwenye byose cyangwa babyumve ni uko umugore agomba kuba ati yewe ndi mutima w'urugo koko ndetse no muri siporo bwacu turavuga ngo ndi mutima w'urugo ndi nyampinga ndi umugore ubereye u rwanda sinzatesha agaciro akanshubije niyo ugiye muri kirimo kwigisha ngo koko uri mutima w'urugo koko uri umugore ubereye u rwanda uri umugore utatesha agaciro akagushubije kandi umugore mutima w'urugo nyawe ni umugore wubahana n'umugabo we kandi ukora ikintu cyateza imbere urugo rwe koko ndino babwiye ikintu tuvuga gikomeye cyane ko muri iyi minsi ntitubihishe kuko tuvuga n'iyi minsi cumi n'itandatu hari abagore bavanze uburinganire babivanga wenda bubyitikira no kuva mu ihame rigenga umunyarwandakazi reka mvuge gutyo ugasanga ati ngiye nijye mu kabari nanjye nkajya ku gasantire nkirirwamo ndabagize uburinganire nibyo rero nabyo iyo tugiye kuvuga tugarukira naho ngaho niba u rwanda rwaraduhaye ijambo nka mutima w'urugo nko mu rugo rw'u rwanda nanjye ngomba kuba mfite indangagaciro ziranga umugore nibyo tugenda tuvuga ariko kandi tujya mu miryango tugasura imiryango hari ibibazo kugira ngo wumve neza ikibazo ujye n'inama ubujyanama bukwiye ariko ntiyo no ku mashuri kuko ntabwo iyo tuvuga ngo ubure umuryango ntabwo dusimbukira ku mugore wenyine gusa dusura abana ku mashuri iyo tugenda muri dusanga burya kuko muzi ko utuntu duto dutera n'imvu no mu rugo nk'imyanda nk'umwanda nawe ujya utera ibintu by'ihohotera kandi ubwo ari umwanda gusa imirire mibi biriya byose rero SNF ibamo no mu gihugu dukurikije ibyo guverinoma ikora byose dukorana n'inzego z'ibanze nta kimwe twijyana mu butoni na turi mu nzego z'ibanze turi muri abo ngabo turakorana nabo kugira ngo twigishe duhugure tubereke abantu ko tugomba kwitwa ariko cyane cyane duhereye ku kibazo cyabaye ahantu kuko kiba
kicukiro uzatekereza kitaba gasabo basanga cyabaye gasabo se cyabaye nyarugenge nubwo ngo tugomba kubanza munyereza gusesengura ibazo bihari nibihe n'uko tukabijyanisha nibyo tumwe tureba n'uko tuhabakaba ubujyanama hakaba gukangura hakaba no kugira gute kujya hamwe tukarebikomeza tukabikosora cyane cyane nuko abivuze mwamusamo nimije prof niba nawe uri nyirabayazana wa mugabo byo nawe uraza tukakwerekana tuti nyaboneka nyitwara ntabwo ariyo ariko nitubigoreke n'ukuri yego birahari ako tutaje kubivugaho cyane abagore baracyahotera urwego ruri hejuru cyane ku mutungo kuri mba mutima ku mubiri biracyakomeye noneho we yaje kuvuga ngo agiye kwigaranzura akabikora nabi akavuga ngo nabi koko bati niyo yayo nahawe ijambo nitwa don't touch ariko umugabo aracyanko bita umugabo acyanye imibyo kurya umugabo acyatwa amafaranga yose byumva nyine bigatuma we asohora ijambo akavuga noneho muri iminsi ikintu kindi twabonye n'abagabo bavuga ngo yahohotewe kuko umwa mugore byo ndijya gukorera umugore yabyanze yajyaga yenda akagurisha ihene vuba na vuba umugore agaceceka none asigaye avuga ati ugurishije umutungo w'urugo kandi abivuga ati hehe watangiye kumuhotera ndavuga ukavuga ati ndasohotse nibyo tuzabigendemo neza nabyo kwa cyo twitihotera wenda ku bagabo muri bubu ahubwo usanga bamwe simvuze ngo ni bose ndavuga bamwe baba banze kwemera ibirimo biba impinduka igenda iba nabo bakahita ngo ndaho habaye impinduka ntamenyereye ko mubaza ngo bakuki bagurishije inzu none wagiye kumurenga yagurishije inzu rero ko tubikora ku gikwiye ku mugore tuti ibyo ari byo byose nubwo twahawe ijambo ariko turi mutima w'urugo tumara gutuma urugo rwacu rutekana abana bagafungura abana bakagira isuku abana bakajya ku ishuri kandi fatanije n'umutware umugabo wawe n'umugore n'umugabo nawe kumva ko umugore ari mutima w'urugo zanama zigirwa igihe cyose ko tuzi ikibazo ni cyiza cyane nefu ko ubuze ikibazo nyacyo kandi rega hagati aho ngaho burya nkubwire ribaruwa riraye impamvu umugore akibona igisubizo ni uko abenshi muri twe tunayenda umugore abenshi muri twe hari igihe tuba twarahuye natwe nabyo cyane cyane bariya bari no ngo simba mu gitondo ajya kuba bari mu buzima yenda budakomeye cyane aho yacecetse imyaka myinshi agakuramo kurwanya indwara zo mu mutwe ni byinshi cyane bigenda biba ariko twe icyo dukora nk'abagore ni uko ubuze n'ikibazo gihari no mu gushaka umuti rero kubuze icyo guverinoma ishaka ubuze ikibazo kiri mu gihugu ukorana n'inzego z'ibanze mu biganiro cya kintu kikaza cya kindi byo tukibonera umuti w'imbitsi kugeza yemeza kuba cyane ko abantu bakunda gushaka ngo duha abagore ihene si cyo ari ngombwa kubanza kumufasha yenda muri mba mutima ko wabonye afite ikibazo cyawe cyangwa mutima kubanza kubasuka baganiriza kubahamagara muri gurupe hariya mu mugoroba w'umuryango bigatuma ya mihigo bahiga nawe ko yaje muri senefu yamenye guhiga nk'umugore arimo arakora akarimo n'umugabo yahiga bajya mu rugo asanga batangiye kubona ko bose buzuzanye ikindi tubifasha umuntu ko umugore agira icyo akora yashinzwe ubukungu reka mbivugeho iyo umugore afite icyo akora akagira akantu kinjiza mu rugo narya hoteraga abantu bati uzi ko wa muntu nawe ashobora kugaburira abana nawe uzi yuko nawe ako ntumva ko ari nyine agatanga bati uzi ko wa mugore mutima w'urwe ntandaka bati anawe tuyaga bati umugore wanjye asigagura igitenge njya akangura urukweto ndumva nanjye ndi umugabo ufite umugore ufashe tubafatanya mu rugendo ibyo byose no kuvura ihoterwa ibyo byo gutuma umugore amenya kuzamura nawe agafaranga agakitega afunga akamenya gukora agasohoka mu rugo akamenya agakora bituma n'abana bajya ku ishuri bariye bameze neza bigatuma n'irya hoteli rigabanuka kuko usanga hatangiye kuba umuryango uteganya kuko abafaransa abana nta jote meza ari gutemamara ku mugani wa wundi hari ibintu byigenda bifata ko iyo abagore cyangwa muri SNF nuko twahuguwe tumaze gusesa ibyo twasanze uyu mugore akora umugore akagira ikintu yungura mu muryango n'umugabo agakora agahuriza gato nabyo bigiye bigabanya ihohotera umugore gusohoka akajya mu bandi bigiye bigabanya n'ihohotera akamenya ukuri abagabo batangiye kurakara umugore yasohotse mu rugo niba gatanya nabi bikagira indi hotera aho yitonga yahohotewe kuko umugore yasohotse yagiye mu nama kabiri harabwo batanabyemera cyane ni urugendo ariko nuko bitangiye gufata ko bitandukanye n'iby'imyaka 33 nziri inyuma aha ngaha ubu harimo ikigenda ariko ibyo dukora n'ibyo byose nuko dukora n'inzego z'ibanze umugore akubakika umugabo akubakika umwana akubakika noneho nk'abagore tukabahuriza hamwe ko mvuze ko ribari bari bayabaze n'ikibazo aho kiri kandi dufite inzego twana zikubwiza ukuri abagore bato bakubwiza uko abana n'abamigenzi yo kuva ku mudugudu kugenda hakaba akantu ushaka tuvuga kuri uyu munsi mu abagore babyumve hakaba abayobozi bo mu masenefu badakora abo niba dutera ikibazo kuko iyo atakoze ntabwo tumenya cya kibazo cy'ingutu kiri hariya tugasubiza bimwe gusanga kimwe tutamenye ariko nyuma kuko tuma twinjiranamo tukagira inama nyinshi tuza kukimenya ariko mu ncamake iyi ntuza ya senefu rwose ni urwego ni rwiza cyane ugiye kugira umuryango uhamye ukomeye kandi urinda ihohotera ariko turacyari mu rugendo ngira ngo urabisobanuye kandi neza cyane ati turacyari mu rugendo kandi koko urugendo ruhari ati mu myaka 30 ishize
muri ukuntu byari bimeze kugeza kuri uyu munsi. Hari byinshi byakozwe kandi ni njye ni wowe tugomba kubigiramo uruhare kugira ngo tugire umuryango utekanye. Pascazi, nk'umuryango utegamiye kuri leta cyane cyane ushingiye ku madini, hariya mu madini matora atandukanye, ese nta bantu bashobora kuba bitwaza ibigendanye n'idini bakaba hazamo ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane? Murakoze cyane, birahari rwose. Ni nabyo nababwiye dushinzwe, kuko gukorana n'itorero dushinzwe no gutanga amahugurwa. Amahugurwa dufite imfashanyigisho, nababwiye ko tugenda dukora ibijyanye no gukingira cyangwa se icyo twakwita prevention mu rurimi rw'amahanga, duhereye mu bana, mu bangavu gutyo. Aho hose tuhafite imfashanyigisho, kandi buri mfashanyigisho turabanza tukayihuguraho abayobozi b'amatorero, bakabanza bakayumva. Ikindi kintu dusigaye dukora, twazanyemo n'abadamu b'abakozi b'Imana. Muziko ijanisha rigaragaza ko abagabo aribo benshi bari muri uyu murimo wo kwitwa abayobozi b'amatorero. Rero icyo turi gukora mu gushyiramo imbaraga ni ukugira ngo n'abadamu babo nabo badasigara inyuma, tukabigisha cyane cyane tukabereka n'uru ruhare rwabo mu bijyanye n'imirerere n'umuco nyarwanda, kugira ngo abana b'abakobwa badakomeza guhohoterwa. Ngira ngo muzi yuko dufite iki kibazo cy'aho abana b'abakobwa bari guhohoterwa mu rwego ndengakamere. Icyo rero mu matorero turi gukorana, turi kugishinga n'abagore b'abayobozi b'amatorero kugira ngo bakiteho neza. Rero idini burya ushobora no guhohoterwa binyuze mu idini, ndetse rimwe na rimwe hitwajwe n'imirongo yo muri Bibiliya ikagaragaza abayisobanura nabi cyangwa se bakayikoresha mu nyungu zabo bwite, bashaka kwerekana yuko umugabo n'umugore batareshya. Icyo rero twe tugifitiye imfashanyigisho, aho twigisha amasomo, twebwe noneho turabazana abagabo n'abagore nka couple cyangwa se abubatse, tukabigishiriza hamwe, tukarebera hamwe n'iryo jambo ry'Imana bashobora kwitwaza barisobanura nabi, tukareba noneho imirongo nyayo yo muri Bibiliya yerekana yuko umugabo n'umugore bareshya n'imbere y'Imana, uretse no mu gihugu n'imbere y'Imana barareshya. Ariko rero uko kubyitwaza nibyo turwanya, noneho tukazana imfashanyigisho. Ndetse ubu twagiye tubona hafi imiryango 400 ubiri muri izo nyigisho aho dukorera hose. Twagiye tubona abagera kuri 600 na babaga mu ihohotera riri n'amakimbirane riri gushira, cyane cyane abamwe bagafata n'icyemezo cyo gusezerana. Muzi ko tuba dufite n'imiryango idasezeranye. Ibyo byose rero tubikora turi gukorana n'ubuyobozi bwite bwa leta. Ni nabo batwereka bimwe Mwambutsa yavuze ko ku mudugudu babaza imiryango ibana nabi, iyo turi gusaba abo turi bufashe, abo nibo leta iduha, nibo ubuyobozi bw'ibanze buduha. Noneho rero tukabigisha muri izo nyigisho zamara kubacengera zimaze kubahindura, bamwe bagafata n'icyemezo cyo gusezerana mu matorero yabo ndetse no mu buyobozi bwite bwa leta. Ibyo byo gusezerana rero nibyo Ervin yavuze, bibahesha na bwa burenganzira, kuko umugore utasezeranye n'ubundi nta burenganzira no mu rwego rw'amategeko abafite. Nicyo rero amatorero ari gukora afatanije na wadiririfu. Murakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo hari henshi byagiye bigaragara abantu bagayitwaza imyemerere ibaganisha kwihotera, basanga amahotera umugore, ibyo rero usanga atari ntago ari byiza. Igihe tugezemo Bibiliya nibyo umuntu agomba kwisoma ukamenya n'ubwenge bwo kwisobanura no kwisobanura abandi, yemwe namwe mukisobanura nta kigoye kirimo. Alex, ni ibihe bibazo, ni izihe nzitizi muhura nazo mu nzego z'ibanze kuri uyu munsi kugira ngo cyane nihote gushingiye ku kitsina ribe ryakomera? Izi nzitizi muhura nazo? Murakoze ku kibazo mumbajije. Nagira ngo mpere ku byo bagenzi banjye bamaze kuvuga, mpere ku myemerere, reka mpere kuri SNF. SNF ni urwego rwiza rudufasha mu bintu bijyanye no kurwanya ihohoterwa. Buriya ni urwego rubamo abagore, nk'uko twabonye ko abahohoterwa benshi ari abagore. Buriya uko umugore yatanga ikibazo ku mugabo, siko agitanga ku mugore mugenzi we,
siko bimeze rero abibafasha ku rwego rw'umudugudu iyo yagize ikibazo cy'ihohoterwa kujya kukibwira umugore mugenzi we kurusha kujya kukibwira umudugudu w'umugabo akenshi na kenshi usanga n'abatizeye ku byo mugenzi wanjye rero wa World Relief yavugaga by'imyemerere imyemerere ni myiza baradufasha mu rwego rw'ubuyobozi pe ari ugusezeranya abo bantu ari ukubagira inama ari ukuba kansoringa isaramitima byose ariko iyo byakozwe nabwo biba ikibazo biba ikibazo kenshi ngira ngo mwese murabizi ko abagore ari bo bakunda gusenga cyane abagore bakajya mu rusengero twagiye tubisanga mu ntara tumaze iminsi turi mu makampeyini ajyanye n'insengero nubwo ataryo cyatuzanye uyu munsi ugasanga abagore nka 50 niba bitwa b'ingenzi cyangwa ibiki baba ku rusengero kuva ku wa mbere kujya ku wa gatanu abyuka ajyayo ahetse n'akana bakirirwa bikingiranya b'inginga bagasengera ibiryo bagasengera imvura bagasengera imyaka bagasengera byose yataye asanga umugabo yaguze kawunga ati narababwiye ko Imana izabikora akabwira abandi barira ngo bose basengana kayiba kayiba ati Imana yabikoze umugabo yataye akamukubita si ihohoterwa iryo ngiryo rishingiye ku myumvire rero nasabaga abantu abapariteneri bajye badufasha kwigisha abantu uburyo butandukanye bw'impande zombi kudakora ibintu byinshi cyane mu bujiji ku nzitizi rero wari utubwiye ni nyinshi ariko nk'uko nagiye mbivuga cya mbere ni imyumvire kwigisha abaturage kubigisha abagore ntibumve ko uburinganire ari umugore gukandamiza umugabo ntiyumve ko uburinganire buje kumurangiza noneho ndashize arambitana n'abana ugasanga byateye imyiryane ahubwo abumve ko ari ubwuzuzanye kujya inama mu rugo kuganira ku bintu byose bigomba kubaho bikorwa ikindi dufite umuco twakuriyemo cyane nta mugabo utaka niko zubakwa zirara zishya bwacyo zikazima ni imyumvire yakeye kandi iracyahari ku buryo usanga abantu bajya kubimenya byaratutumbye byarenze igaruriro turasaba rero zaba senefu yaba abagenzi banjye ba World Relief gufasha kwigisha abaturage kuva mu myumvire ya kera amaze kuvuga ko ko abana baterwa amada bagakora imibare bakavuga bati akarere runaka baterwa amada cyane kurusha akarere runaka nayibonyemo ariko akenshi usanga nakira byarabaga ahubwo ubungubu ni uko tubivuga bakabitangaza nabyo ugasanga bibangamirwa n'imico ya kera itakigezweho umuryango twabanye ntabwo nawurega tuzicara mu miryango tubicoce niyo muri gafungwa bizatanga iki ibyo tukabivamo twigisha abantu kubaka uburenganzira bwa mugenzi wawe mu itegeko ry'umuryango n'abantu rivuga ko abashakanye bafite uburenganzira bungana ku bintu byose byo mu rugo umugabo ntiyumve ko ari we kamara nzagurisha ine ntakubwiye kandi akenshi yanayigurisha ntakubwire naho ibyavuyemo byagiye twigisha abantu kuzuzanya no kujya inama no kwegera ubuyobozi aho byaranyuranye burahari kandi aricyo bishinzwe murakoze cyane agarutse kuri byinshi tubona n'ubundi mu miryango usanga umuntu arahohoterwa ati niko zubakwa iyi myumvire igihe tugezemo ntabwo wakombye kuba cyumva gutya wumva ngo umugabo niba ahohotewe uracecetse ati nta mugabo utaka ya inzego zacu buri munsi ziba zibwira umuntu uwo ari wese mu gihe uhohotewe uburyo ubwo aribwo bwose nyarukira ku nzego z'umutekano ziri hafi aho zikwegereye ubundi zigufashe wicaje ngo nuko uri umugabo ngo abandi baragusekaho hoya ntago ariko bimeze reka tugaruke muri senefu mubwirwa n'iki abagezweho n'ihohoterwa cyane cyane rishingiye ku gitsina bamenya gute bigenda gute ko ari ibintu kenshi usanga bikorwa mu ibanga rikomeye no kumenya amakuru ugasanga barahisha ni gute mumenyamo amakuru kugira ngo n'abagezweho n'ibyo bibazo n'iryo hohoterwa babe barengana yego murakoze cyane reka ntangire ko dufite
ihame ry'uburinganire mu gihugu cyacu ni iki kintu cyane iyo umwaka utangiye dutangirana muri planification ya mbere CNF kwigisha umuntu ni iki kigeze ihame ry'uburinganire bitubyigisha abagore bababizi noneho bikagira mu muryango kandi imiryango isurwa ko yagiye tumenya dute rero kuko twayivuze dukorana n'inzego zibaze ku cyane cyane muzo CNF iri kuva ku mudugudu kujya nyine kugera kuri uwo igihugu uko tubimenya biva iyo bivuga n'abantu babiri hari igihe bibanziriza ku buyobozi bw'uyobora CNF kuva ku mudugudu akabivuga ati hari umugore urengana hari n'umugore ubwe ubwo yamaze kumenya uburenganzira n'ihame ry'uburinganire ibyo kureba umuyobozi wa CNF avuga ati uzi ko ntameze neza ariko hagati aho umudugudu ubyo tubanaziranye buriya kuri uwo mudugudu njyewe nawe tuziranye kuko ushobora gutekana kandi yarakubise kabiri akajya gusurwa biba mu ibanga rikomeye ariko yabuze neza cyane erega mu Rwanda burya tujya tubyita andi mazina ariko ubugiye mu Rwanda akantu kagiye kaba keza kera bakita njye nkunda kubivuga n'ubundi ndacyabikoresha cyane urubohero burya CNF ujye nyifata nk'akagurupe k'urubohero k'abagore bahurira hamwe bakayaga mwambutse yavuze zavuga ati rega bari mu magabo ntabwo bavuga ariko nkubwiye turi kumwe twenyine ni ukuri turavuga iyo ni platform ya mbere rero amakuru ava kubateka mu buryo muzabona aryamye se mwebwe burya muraryama ese ushobora kumara ikimwe utarakubitwa kubutiye yampaye ese urakubitwa nyine ugasanga we yabigize ni na normali iyo umugabo aje arasohoka akajya hanze urara hanze ntibyumvikana ndoko bakuganiza ziko twese nyine guturanye ne duhondwa nyine bugaki nubwo guhita uhaguruka yamenye ihama ry'uburinganire bataka muzi ko nakubititse muzi ko kuva nabaho ntazi n'uko ifaranga risa niyo mvuye kuyikorera ndaza nkarimo icya kabiri uzi yuko burya n'ihene yanjye yaje akayigurisha mu mwana ije mu ndege mu kibina yayitwaye urubi iki gihe ubwo tukaturayimenye nibwo arimo ariko iyo bari abagore ari bonyine baravuga baragana ntago tuzimura tuzima byararangiye ariko turagana kugira ngo mugire inama iki nawe tubikura mu bandi bagore kuko babaye inshuti rwa rubohero rwa rwa CNF bahuriramo nk'abagore barayaga kuvuga nyine ukabwira mugenzi wawe iyo bikamenyekana nabyo ntivuga nibwo duhera dukora n'imirongo ngende bose bati ah ibazo bikaze ubu ngubu nibi nuko bwa mbere bimenyekana icyaka bagiye byarinze irembo ugasanga byanasakuje byageze no hejuru nabwo tukabimenya hari nabo tumenya ariko byararenze bagize n'umuhanda bari ukansi kubera ko guceceka mwambusa avugaga agaceceka ukazabona ageze nk'inderada bikazamina nabyo tukahabihamenyera ariko twamenye ko imukurikiranye ukamwitaho aragaruka none tubimenyera ku abagore ku mugore ku wundi tubimenya iyo byashakuje cyane bigaragara byarenze urugero kuko yabihishe cyane ntanige tumenya byararenze urugero ageze naho ngaho tumwe tuvuga ariko abenshi nabo tumenye bikiri ku mudugudu bikiri hasi ku buryo tubafasha muri izo nzego tubafasha gute rero abagore benshi tujya gusura umuryango mukabaganiriza mukabana nabo kenshi akenshi wabasuye kabiri burya bagabo ni ukuri burya bagabo bacu n'abantu beza iyo abonye ko wabimenye akabona byamenyekanye atangira kujya gute guca bugufi ndetse akajyana namwe kandi nkuko yabivuze abandi zirifu dukorana n'abandi bantu dukorana n'indi miryango arabyitaho haba amadini yose arabikora haba mu midugudu yose ubuyobozi burabikora n'abagore ubwabo ariko dufite n'inzego nyinshi zita kuri ibyo bintu bigatuma iyo duhurije hamwe twese nk'inzego z'ibanze byose bimenyekana kandi bikabonerwa igisubizo ariko hari akantu ashaka gusimbuka ngo atekibazo wambajije kijyanye n'amadini n'abagore gusenga ndashaka ko tubivuga n'abagenzi banjye gusenga si bibi na byiza cyane ariko harimo inzego ebyiri hari abagore bajya baruguhunga bajya bahunga bajyayo ari uguhunga ari uguhunga umugabo mu rugo guhunga urugo nyine akemera akajya basa agahunga ibibazo akajya kwirirwa yicaye hari umwe nambara hariya araza kuririmba yisengere ubundi ashaka natamu kubita bwa ati n'ubundi Imana yanjye izakumpanira umutima waguma wugira gutyo icyo ni icya mbere hari abandi bajyayo kuko hari abanebwe mujye mureka tuvuge kuri kose nubwo ni umugore kandi nkunda abagore bagenzi banjye sinshaka no kubavuga nawe ariko nibyo akaba ari umunebwe nawe akajya aho imirimo ntayikora agasiga umwanda wuzuye abagore banjye bagenzi mu nyumvi tubiziranyeho ugasanga umwanda waratumaze mu rugo ntabwo wakubuye ntabwo watetse igikoma ntiwakoreye umwana ngo wagiye gusenga iyo mana yagukunda gute ko njye nawe tugomba gukorera urugo twamara kurukorera tukabona ko imana yatuduha umugisha ko ndi mutima w'urugo nyenda ndi n'umukristu usanga uri migani itatu irimo umugore mwiza ninde wamubona ubundi muri tugomba kujya Rwandakazi agomba kuba umugore uvuga migani itatu nimwe umugore ninde wamubona umugore mwiza aruta agaciro umugabo aramubona akamwishimira abana bakamwituma mama mwiza donc jyewe nawe umugore mwiza Rwandakazi uri muri CNF konze ko nawe urimwo ugomba kuba umugore w'umutima w'urugo koko kandi biri nawe kwishimira abagore bavuzwe bose muri Bibiliya ni abagore bagize imico mizima kandi kwiriye
hari n'abagize abagabo babi bana bari ntabwo tabone nabyishimira bivuge ariko menye yuko jya gusenga usengera urugo ariko warukoreye maze Imana ibone aho ihera inatuzamure nicyo nshaka kuzamura kuri abantu bo Kristo ni bwiza ariko na twabwifashemo nabi gusanga agiye adakubuye nyambabona tuto tubiganiraho agiye atakoze murimo yuno yagaruka bigatereho hoterana none mugako vuga ati eh wagiye udakubuye inguru nduri zikavuga ryasengeshwa senze rigapfa gusa mu rugo ntihageze neza reba gore bagenzi banje dusenge ariko muri iminsi twirinde niho nigituma twakuriho hotera habwo dushaka kubyo twaje dukora dukurikije amahame agenga mu Rwanda kazi kandi atuma bigenda neza rero turabimenya mu nyamakuru tumenye amahotera turamenya tumenye niyo byose kwa n'igihe natwe tuya dutuma duhohoterwa ariko natwe bake tubigendera ariko abenshi cyane abagore baracyahohoterwa pe aracyakubitwa abaturabazi menshi cyane barakicwa amazi iminsi mubyumva baracyakora bya bindi mugabo akubuza gukora ku ifaranga na rimwe mu buzima kandi nawe wakoze mugabo akagenda akazana umugore mu rugo cyane muri iyi minsi nibyo tufite muri iyi minsi bikomeye umugabo akarara hanze gatatu agatana n'undi muntu mu rugo umugore yavuga nabo urabyumva ko biza kugenda rero umugabo yasakuza gusanga umugore yasakuza cyane umugabo akaba ati mbaye nigendeye maze ndebe kubigenza uko bigenza afite nibyo tumutuma tudashaka rero kubwira n'abagabo ni ukuri bambwirire abagabo basaza bacu muri abatware siyo munashaka se twanabyemera koko tuzi neza yuko simvuze ngo ugiye gutwara igihe urara mu kabari muri satatu utwara wanabusezeye ariko iyo uzi ko ari wowe mutwe w'urugo ugomba gukora mu mutima w'urugo nabwo uko akora nezerewe ukwiye kuba uri umugabo nawe wumva kuguhotera umugore perezida wacu abivuga neza yaravuze ngo uwananiye kurwana n'undi mugabo ukajya gukubita umugore ko ari gushimbaraga wa mugabo niba nta mbaraga ufite rekajya gupimira ku mugore wawe kuriya no mu kinyarwanda tubita ngo nabaraza mu muraza wawe n'umuntu ukorerera n'umuntu ukubyarira ugomba kumwubaha nk'umuntu ukomeye ikindi mbwira abasaza bacu ni ukuvuga ngo reka ko umugore ari nk'umukobwa wawe tekereza umukobwa wawe wajya aho ajya agenda ugira nyina cyangwa utekereza ko mama wawe abagabo benshi mukunda ba mama banyu utekereza umuntu wagukubitira mama wawe wibuke ko wa mugore ukubita uhemukira nawe ni nyina w'undi muntu aho ngaho rero mwibuke ko ababyeyi bacu ni ba nyina w'umuntu ni ba mutima w'urugo mureke imitima ikore neza idahungabanye icyo nababwira ko amahotera rwose turayamenya kandi birashoboka ko twarikura birashoboka birakomeye ariko tuzabigeraho kuko nari kuko kuva duhita imyaka 33 ishize kuko byari bimeze cya gihe nanjye najyaga mu nama mu miyoboro kumva bavuga inama kabiri ngiye kubasetsa kandi tujya mu nama njyanama nyine uri perezida wagira icyumba bati bugiye riva nagiye gutangira aza n'iby'abagore kanaka yakubise umugore kanaka akubita umugore ahantu bimeze gutya ko tuba twabimenye nyine rero bavuga ko batabikoteye ngo komana yanjye mbese na kanaka nawe yagira ibyo bintu ukabivuga uti muzayibaze mu kwikira no kwemeza turabimenya cyane iva mu bagore bagenzi bacu ariko basanga n'abandi bagabo bacu mwe bajya muzanye muri namwe ntabwo mubyakira ni ikindi kintu nshaka kutuvuga hano kuri iyi minsi minsi 16 umugabo w'umuyobozi muri mu nama njyana bati nawe urashe utangiye kubivuga kandi ni ibintu wagiye gusura wabibonye ni ibintu wagiye no kubasura ni ibintu uzi neza ati burya araje agiye kuvugira abagore agiye kubivuga rero namwe twese aho turi nitubanze twebweho hejuru mwebwe nyamakuru mubyumve bamwambutsamije porofaga mwese mubyumve tugaruke abantu bose mu itorero babyumve reka mbabwire ikindi kintu ngiye kubabwira nabonye nka senefu nkubwire umuvandimwe muri wo mu matorero abagabo mu matorero barahohotera cyane ingingo tumaze kubona nkubwiye nk'eshatu gukubita umugore nijoro amukubita imigeri mu buriri kwazi ko pastor umugore atinya kujya kubivuga ati muka pastor avuga ko yakubiswe akaza akavuga ati ntabwo nabivuga ndi umugore wa pastor yego nabo bagera kure abo tumaze kubona bakora aba baranavuge none ko adatinya kandi barangiza bakajyana mu itorero bafatanye urumva ko gahinda deja wababaje mama pastor wamaze kumbabaza ariko ntabwo ari bose ntabwo ari bose ne wamaze kumbabaza none ushaka ko na diakoni n'andi bose ushaka ko tugenda twese tutabigaragaza njye hariya nigisha uvuge ngo amen yuhe n'uwo mugore muzi ko batatu abo ati ni agahinda gasaze kumva umugabo abona imvuge ngo amina yigisha ibintu hari imbere atarimo akora mu rugo rero nabyo nenda nabwira mugenzi wanjye kwinjiza imana akaza ari umuntu ukora muri Lord Relief ni ukuvuga ngo nabo bavuga ku munwa ntibavuga ibintu bemera kuko abagore barabo babo batinya kuvuga koko mu itorero kirazira mu kinyarwanda kirazira ebyiri zikurundaniyemo urumva amaherezo yawe nuko bizagenda rero u Rwanda rwacu rwose rushaka kuzira hohoterwa ko tumaze kubona zose ni ikintu cyakira kuko ikigaragaza ni uko tumaze kukimenya iyo ugiye kubasura abo bantu ukabegera ibintu birarangira ngira ngo n'ubundi reka muhe umwanya
amasaha arimo arirukanka mu matorero batunze yitoroshe kandi koko birahari turi muri iyi minsi 16 hari byo mwakoze nka Rodrif ariko urugendo ruracyari rurerure uyu munsi kimwe n'abandi n'indi miryango ya Gikristo mugiye gukora iki kugira ngo nibura ubutaha tuzagaruke hano tuvuga tuti wa mwaka 2024 twatanze umusaruro muri cyagenda twatanze handi twagiye mu mudugudu mu matorero hirya no hino hari cyakozwe niki mugiye gukora kuri uyu munsi murakoze cyane twebwe nka Word Relief iyo dukora kuri iki kibazo nta nubwo tuvuga ngo turi gukora ku matorero gusa kuko buriya abakristo basenga nibo nyine na mwambutsa ashinzwe muri Minaroke ni nabo Elvania ayobora mu nama nkuru y'igihugu n'abanyarwanda nta nubwo turobanura tuvuga kuko baza mu matorero n'ubundi baturutse mu midugudu baturutse muri za nzego zitandukanye twebwe rero ikintu dukora dufite inararibonye mu guhindura imyumvire tufite n'imfashanyigisho zibishinzwe ukuntu umuntu umujyana urugendo rwo guhindura imyumvire ndabaha nk'urugero rufatika kuko ntabwo ari teori gusa ntabwo ari ibintu by'amagambo ngiye kubaha urugero rufatika hari gahunda twari dufite muri Nyamasheke aho twakoranaga n'inama nkuru y'igihugu y'abagore tubaha ubushobozi mu kubigisha ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye twaheraga ku tugari tugafata abigisha babandi bakazamanuka mu midugudu yose noneho twaje gusanga ba bantu bahoze batubwira abenshi batazi icyo batorewe batazi akavuga ati naratowe gusa ariko icyo nshinzwe sinyize ndavuga nko ku rwego rw'umudugudu icyo rero twari dushinzwe kubasobanurira neza kugira ngo nawe abagore ahagarariye mu mudugudu bamenye iryo hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye nibwo twasanze batazi ko bafite uburenganzira ku mutungo akabate se umugabo aburijuje isamba atambwiye hari icyo bitwaye yaje kumenya ko hari icyo bitwaye ariko agiye amenya ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye rwa rugero rufatika rona babwiye muri Nyabitekeri abagore bo muri SNF mu rwego rw'akagari bisireho bashatse igisubizo kibaturutsemo bikorera nka one stop center baravuga bashyiraho akabiro kabo baravuga bati tuzajya tuhasimburana ariko umuntu aba hari nihagira umugore uhohoterwa tubanze tumutega amatwi tumugire inama niba yabuze n'itike ijya ku zindi nzego zikurikiyeho tumufashe tumuyobore ako kantu nyuma yo kurangiza ayo mahugurwa no kwiga bagashyizeho kandi koko muri Nyabitekeri hari ihohotera riteye ubwoba niho haravugwaga amasake aho umusore yajyaga gusura agahabwa isake ibintu nk'ibyo bitaba ahandi byarukuri rwose ni imico itari nyarwanda barahuraga mu gihugu cy'abaturanyi bigatuma rero usanga urugo reka tuvuge nk'umugore urera umwana wenyine ari umupfakazi kugira ngo azamushyingire muri Nyabitekeri byabaga bigoye kuko ibintu yasabwaga byo guhonga wa musore byageragaho bikananirana rwose ariko mu gihe twari duhari ibyo bintu byagiye bicika rero mwarimu mbaje ngo turi gukora iki turakomeje izo nyigisho zirakomeje tugenda twaguka ndetse n'abandi bafatanyabikorwa tukabazanamo n'imidugudu cyangwa se uturere tutarashobora kugeramo ingamba ubu twafashe amatorero hano mu gihugu ako agera ahantu henshi magari nayo tuyahugura kuri za mfashanyigisho nababwiye kugira ngo niba wenda tudakorera muri Nyagatare bo bihute bagende urugero rero ni amatorero cyangwa se zamburera zizira zaho amatorero yibumbira batangiye gushyira mu bikorwa cyane cyane imfashanyigisho yo ku miryango barayikunda cyane tuyita umuryango uhiriwe iri gukora umuti niko bari kubyita iri gukora umuti aho abantu baza kwigana izo nyigisho duhereye kuri mama pasteli na pasteli kwa kundi wabivuze aba mama pasteli bakabona umwanya wo kwisanzura bakabwira abagabo babo ibintu byabababaje ihohoterwa bakorera bahamara iminsi itanu ariko iyo minsi itanu ni umwiherero ukomeye cyane waha abantu bagenda bavuguruwe noneho abo ngabo tukabatuma noneho abandi bashobora kujya gufata amakupure hariya hahandi muri kominote abanye neza yaba intangarugero makeya na yayandi ku kagari batweretse ari mu makimbirane
noneho bakajyana urugendo rwo kwiga inyigisho cyane cyane zibereka rya hame ry'uburinganire ribigisha uko bacunga umutungo kuko umutungo uri mu bintu mwijanisha riri kugaragaza ihohotera hano mu Rwanda rero bakigira hamwe nk'abubatse bakigira uko umutungo bawujera cyangwa se bawucunga ibyo bintu biri kugenda bigabanya amakimbirane kandi turakomeje murakoze cyane tugana ku musozo nko muri Senefu tugana ku musozo ni izihe ngamba zashobora gufatwa mu gukumira ihohoterwa ku buryo burambye kandi bwuzuzanya nk'inkingi ya mwamba ikintu mbona cya mbere ni ukwita ku ihame ry'uburinganire aho twabivuze ni ugukoresha ibintu byose leta yashyizeho by'imiryango tufate nk'umugoro w'ababyeyi abantu bakawitabira pe kuko ibiganiro byose yaba World Relief Fund manager usaba ku bintu by'imiryango aba yajemo ndetse na Mije Prof yaje hari minaro kana ibe yajemo bigatuma icyo mbona byaramba nuko abantu babyitabira ko leta yashyize ibintu byose ni ukuri leta byose biriho ni byiza cyane tuyikoremo bakaza byaba byiza kandi byaba birambye ikindi cya kabiri ni uko tuzakomeza kwigisha ihame ry'uburinganire ku buryo nyabwo n'ubundi ryanditse neza rivuze neza ariko ku buryo buri mugore wese amenye wari we umugabo wese amenye n'umwana ku ishaka amenya ihame ry'uburinganire nyabyo kuko yabyumvise amahushuka babikora amahushuka nituryumva neza tujya mu migore y'ababyeyi babandi nabo bashinzwe kwakurikirana bakabikora ku buryo bukwiriye ndavuga no mu nzego za leta ababyemeza bizagenda neza kandi bizashoboka icyo nakubwira ni kimwe biraruhije ariko birashoboka ko tuzabigeraho nidufatanya cyane cyane twita ku byo leta yose ashyizeho imirongo yose myiza cyane yose tukayitaho ikindi nabivuze nuko wa mugore yemera ko ari mutima w'urugo koko na wa mugabo yemere yuko nashaka kumutwara urugo ari umutwe yemera ko ari umutwe ukorana n'umutima bigatuma urugo rugenda neza hanyuma tureke n'abantu bareke kwikunda yumve ko urugo rugomba kuzuzanya bya bose atekane na wa mwana akora umunyarwanda ubereye u Rwanda kuko nitabitwa neza bizagenda nabi rero inama nakora ni uko imiryango ihura ikaganira Senefu tugakora abafatanyabikorwa bagakora tuhita kuri wa muryango byanze bikunze u Rwanda zagiye mu muryango itekanye niyo habamo ibintu n'ibyo ari pourcentage nkeya ariko u Rwanda rwose rusakaye amahoro ingo zikundana kandi zumvikana urakoze cyane mwambusa tugana ku musozo nk'uhagarariye urwego rwa leta muri iki kiganiro ni ubuhe butumwa uha abakurikiye radio ndetse na televiziyo izuba cyane cyane nubwo kwigisha ari uguhozaho ariko muri iyi minsi 16 ubutumwa mu bagenera ni ubuhe murakoze cyane kuri uyu mwanya nagira ngo mbanze mvuge ku ngaruka zabyo iyo urebye ingaruka mu buryo bwagutse buriya perezida wacu mu bintu byose atubwira ni inyigisho yaratubwira ati umuryango ni urugo n'umugabo n'umugore n'abana ariko byajya mu buryo bwagutse n'igihugu n'igihugu cyacu niwo muryango dufite iyo rero urebye ingaruka ibintu by'ihohotera bifite ku muryango bigira cyane cyane n'ingaruka ku bana ku bana bavuke ahantu hari amakimbirane nibo baba b'ibyihe yewe nibo bari iwawa nibo bananiranye ubwo rero dukomeje gutyo tukabyihorera u Rwanda rw'ejo wazasanga dufite abantu badasobanutse kandi atari rwo Rwanda twifuza n'iterambere buriya urugo rwakimbiranye ntabwo rushobora kwicara hasi ngo ruganire ku igenamigambi uko ingo zitera imbere ari nako n'abaturage muri rusange n'igihugu dutera imbere izo ari ingaruka rero zose ku baturage no ku gihugu cyacu ingamba rero ni uguhoza ni uguhozaho nta birarangira ni ukwigisha abaturage abashoboye gusobanukirwa bagasobanukira abandi avuze nyamasheke nibuka ibintu hari aho twigeze gusura bafite umuco wo kuryama ku mashanga kugira kuryama ku mashanga birere cyangwa amakumayubu noneho abagore baza kwishyira hamwe bakora koperative zo kugura matora bagatirana udufaranga bakazagura matora umwe akayigura undi akayigura n'ahantu bazikura ni kure ariko harabaga ikintu cy'ubuharike gikomeye umugore uguze matora
umugabo niyongere kugenda umugore uguze matera uguze matora akatubwira umugabo akaguma mu rugo nta akamwuba akanahara bajyaga kurara hanze ugahita bakagaruka ubwo si ubushoreke kurara hanze n'ubushoreke agiye kureba hari isaso ryiza yagura matora akamubwira ati iki kintu kukiryamaho kiraryoshye cyane ariko urumva ntabwo wazagurira umugabo matora mutumvika yarayagukubita byose ni ukuganira n'iterambere babiganira rero akababwira ati iwanyu baguze matora se ntabwo uzongitera gukurana n'ahandi hantu byose rero ni ukujya inama no kuganira iyo hari amahoro n'iterambere riraza ariko tugashishikariza abanyarwanda kubyirinda basaba umuco mwiza ya mico ya kera tukayivamo n'imico irakura igenda ikura tukajyana n'ibigezweho ngira ngo umwazi w'igihe ni amasaha ariko turacyafite igihe cyo kubakira n'ubundi umunsi ku wundi iminsi y'ubundi uko ari 16 tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu twaba dufite n'insanganyamatsiko igira iti twubake umuryango uzira ihohotera iyi ni insanganyamatsiko nziza cyane buri muntu wese ayigize iye ibintu byagenda neza cyane tangira none ushobora kubyumvisha none ushobora kuba urabyumvisha ukinangira ugakomeza ugahohotera umugore cyangwa ugahohotera umugabo byose ni kimwe tangira none aha wumve ko nyamuneka umuryango wawe ugomba kubaho utekanye kandi utekana niwo uzagufasha kugera kuri rya terambere wifuza nk'urugo rwawe kandi nicyo mwese cyangwa se twese duba duharanira reka nshimire abatumirwa banjye reka mbashimire n'ubutaha ni karibu ni karibu rwose twibakira umuryango utekanye nandi kumwe rero na Alexis Mwambutsa akaba ashinzwe imiyoborere no kwegereza abaturage ubuyobozi mu minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mwambutsa reka tugushimire urakoze tuzagaruka rimwe tubira ni karibu n'ejo muzagaruke turi kumwe kandi na Mutsiri Elevane akaba ashinzwe komisiyo y'ubukungu muri SNF mu mujyi wa Kigali urakoze cyane n'ejo ni karibu tuzagaruka turi kumwe kandi na Pascazi akaba ari umukozi muri World Relief akaba ari umuryango utegamiye kuri leta akafatanya na leta mu kurwanya ihohoterwa hirya no hino no gufa mu mudugudu kugera yemwe no mu matorero reka tubashimire murakoze cyane natwe turiteguye kugaruka nangira abagezagaho kino kiganiro reka nshimire itsinda rigari rya tekinike ryadufashije kugira ngo kino kiganiro kibagereho ndi Nzabandura Theogene reka mbabwire ngo mukomeze munogerwe na gahunda Izuba TV ikomeza kugenda ibagezaho umunsi mwiza.